Ibira kose iki muhereza yose iki mureke mugore wigira mugore wigira mu ntangiro z'iki cyumweru nibwo kumbuga nkoranyambaga hatangiye gucicikana amashusho aho umugore yari arimo guhondagura umugabo yanamuciriyeho imyenda ibi bikaba byarabereye ubwo mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 12 nibwo twafashe inzira tujya kureba uyu mugabo kugira ngo tumenye amakuru yimbitse ku bijyanye no gukubitwa kwe adutangariza ko yakubiswe koko n'umugore ngari ko bakaba barabanye mu mwaka w'2018 aho bakodeshaga mu murenge wa Muhima ndetse akanashimangira ko kubana kwe n'uyu mugore wari ufite abana batatu ngahanini ngo byaba byaratewe n'uburozi yaje no kujya kwivuza muri Tanzania ngo umugore akajya akeka ko uburozi yamuhaye bwo kumujunjamisha bwaba bukimurimo Nibimenye Jean Claude. Nibimenye Jean Claude. Abanzwe ku izina rya kamarade. Ufitanye ikibazo kimaze igihe kirekire n'umugore twabanaga. Ariko tukaba twabanaga mu buryo butemewe n'amategeko. Kubera ko yarasanzwe n'ubundi ntazi ko yarafite umugabo afitanye isezerano. Hari rero agahora amaza ku nkeke. Ariko naje kubimenya n'iki gihe cya corona. Nza kumenya ko yarafite afite isezerano n'undi mugabo nitwa Uwineza Delphine kuno twabanye nanjye byarantunguye umunsi umwe nari ndwaye mbi Kigali nkodesha ku Muhima aza kumpamagara ambaza ati se bimeze gute ndavuga ati ndarwaye iho yabaga I Butare mu karere ka Gisagara bukeye mbona aje kunsura afite ibiryo n'icyayi muri teremusi arabima ndabirya nimara kubirya nahise numva ko ubuzima bwanjye uhise bugira icyo buhinduka kuko yara icyo gihe ndabizi yararwaye n'igituntu ubwo nuko turabana atangira kungerageza tubana mu bukode akanandaza hanze ako kubera imana ikazagenda ifasha twabanye muri 2012 muri 2012 witi nza kumenyana no mu Tanzania kuko nahoraga nari mfite ikibazo cyo kwicara nkasinzira aho nicare nkasinzira nagiye Tanzania nkigera mu Rwanda nahise numva ko ubuzima bwanjye bugise bo bakiriya bumera neza Intandaro z'aya mashusho ndetse n'ikubitwa rye ngo yaravuye mu kazi ngo ariko n'ubusanzwe akaba uyu mugore yamuhozaga ku nkeke ngo dore ko baje no kuva mu bukode Imana ikabagirira neza bakubaka amazu ndetse bakanagira akodeshwa nabo ubwabo ngo ariko umugore ntahweme guhoza ku nkeke uyu mugabo we ibyatumye afata umwanzuro wo kuva mu rugo rwe ngo akajya gusembera nk'uko abitangaza nageze hano nko mu masaha ya n'igice saa nimugoroba tariki 9 sanga umugore yanteze nibwo yamfataga ninjiye muri ako karyango mubona nawe yikinze hariyo aza yiruka amfashe mu mashati nari nambaye imyenda ariyo yiye aba arayicagaguye n'umupira ubwo abantu barahurura bigeza kuri uno munsi rero ubwo ikibazo ribu yahise igihagurukira baramufashe ubu ari mu maboko yaribo ari mu bugenzacyaha ibi kandi binagarukwaho n'abaturanyi bavuga ko ibyakozwe n'uyu mugore bidakwiye ngo kuko babifata nko kuba uyu mugabo kuba kubitwa hagaze ngo yaba agifite uburozi yahawe n'umugore mbere bari bameranye neza sinzi ukuntu byaje kujya guhinduka ubwo ngubwo uyu mugabo umugore yaza akamutesha umutwe akira ubwahunga arigendera Ubwo ejo bundi nibwo yongeye kugaruka agarutse yamutegera hano amucagaguriraho imyenda Mwarabirebaga uko mbibona ndabona bongeye no kubana bitashoboka bakicana kuko umudamu we agira umujenya muremure cyane ariko umugabo we nta kintu abavuga uyu ubibonye ukuntu amugira akamukubita ahagaze ubona ko wagira ngo hariya namuroze Mvikana ko ntabuze ikibyihisha inyuma w'ikinaye kuvugana imitungo gusa ngo tugabane nako ngo nta kugabana ngo icyo nshaka nuko bamutwara ngo akagenda agasanga umugabo we wa mbere wamaze ate si imitungo ko mwabyaranye ati ngo nanjye nishyuriye abana be bakuru urumva ntiwamenya ikibiri inyuma kere kubisesenguye neza njye icyo numva nyine babiganiraho
byakwanga ubwo leta igafata umwanzuro kuko iyo bagumye nanone babatsindagira gutyo ni hahandi usanga bicanye ndimo ndagutabwije kuko nge ntaho kwirirwa mu zikaritsiye banagiye kwihigira ibikoro turumva ako uyu mujama numvise ukuntu bamukubitiye kwa mudugudu umugore ari wumukubita birambabaza cyane urumva nejo bundi ntashye numva ngo yamushwanyagura imyenda ahagaze gutya na kamarade nk'iki bamuhaye bituma umugore amusuzugura bigezarishye urumva gusa sinzi ko kamarade wende muri we sinzi ukuntu ateye ni wenda ari bari ubwitonzi cyane ako nubwo umuntu wakwitonda cyane ntabwo umuntu azanga gushwanyagura imyenda nisenge nayo ayice mana bibaho se nawe urahamya ko umugore yaroze umugabo aho ibyo akoraga byo ntabyo nzi ariko ko mbibona ntabwo ari shyashya ibyo wabyatirira ute nk'umugabo ngiye kuri njye nawe ndi umugabo urumva ako ntabwo ngiye kuri njye ntabwo byabaho serious nta nubwo nanava mu nzu yanjye ngo musigemo si uko kubeshya wenda yihaye amahoro arigendera ariko njye ntabwo nabishobora gusa ikigaragara no mujama arahohoterwa cyane ndetse ko mbibona bivuze ngo muramutabariza ahubwo we nabanze yitabariza ko gutabariza kumutabariza ativugiye se bivaho nitwa Nsanzabandi Joseph aba mbe na hano hano muri uru rugo negeranye n'uru rugo ndi umuturanyi amakimbirane yabo cyangwa bari babanye bate muri rusange gukubitwa k'uyu mugabo we nkakumenye mute byo mwabifashe mute mbo bisanzwe bano bantu rero babanaga neza cyane rwose nta kibazo nabonaga bari bafitanye ariko wenda mu rwego kuba bari barakimbiranye ntabwo twebwe njye sirabashije kugenda mbikurikirana ariko nk'uhanze nk'uko mbyumva ni nk'ibintu byabaye bije ako kanya ntabwo ari ibintu bari basanganywe kereka ari ibyo baba bari hari hari ukuntu bari babibanyeho mu ngo zabo mu nzu kuko tubibona twebwe rero mu ino minsi kuko tubibona usanga ahanini kenshi abagabo turengana cyangwa usanga hirya hino ariko babiri ariko nyine nko kuvugurura nka leta y'u Rwanda uko yabikora yagerageza uburyo cyakongera hari gusa nk'aho yahana n'abo badamu akaba yicaze kongera ikabahana nabo bakagica bugufi nk'abandi byo kuvuga wenda by'uburinganire cyane cyane hari benshi bagenda babyitwaza ariko nabwo babitwara uko babite wenda biba bitari Nirutwa Christophe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali avuga ko uyu mugore yatangiye gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngariko uyu muryango n'umusanzwe kuba rufite amakimbirane ashingiye ku mitungo twakwishimira ko umutekano muri rusange umeze neza muri uno murenge birumvikana iyo umuryango utekanye nk'uko niyo tunasezeranya abantu tubashishikariza ko bakwiye guharanira kugira umuryango utekanye ubayeho neza ushyize hamwe umugore n'umugabo bafatanya kuzuzanya gukorera urugo rwabo kwirinda amakimbirane n'icyateza umwiryane ibyo ni nabyo tuba dushishikariza n'abantu bashyingiranwe iteka ariko noneho n'umuryango muri rusange rero bajya bavuga ngo ntabyera ngo de birashoboka cyangwa se ngo umukobwa aba umwagatukisha bose birashoboka rero ko n'uriya mukobwa wacu wagaragaye atitwara neza ni wa wundi umwagatukisha bose ariko twaranakurikiranye dusanga ubundi bari abantu babana batarasezeranye amakuru dufite ni ukuri ya mugore afite umugabo basezeranye ariko yaje kwikundanira n'uriya mugabo bagira uburyo babyaranye na kabiri hari hasanzwe rero hari ikibazo cy'imitungo kuko uriya mugabo arashaka kuvuga ngo yirukane umugore agende kuko batasezeranye amukure mu mitungo ariko wakurikirana neza ugasanga igihe bamaranye urumva abantu bagiye kubyarana kabiri umugore nawe hari ibyo yazanye nk'umutungo muri uriya rugo ntabwo rakwiye kugenda gutyo nubwo ubona ko umugabo ageze ku rwego rwo kuvuga ngo sinkimushaka ariko barabyaranye banashakana n'imitungo uriya mugore buri iki natangaje yahoze ari n'umuyobozi w'umudugudu ariko kubera imyitwarire itari myiza abaturage baza kumukuraho icyizere nyine kuko atitwaraga neza byumvikane ko rero yarasanga afatwa wa mukobwa umwe wananiranye nkeka ko ari nayo mpamvu n'ikirego cyabo cyari no mu bunzi kugira ngo bagisuzume barebe imitungo bafitanye uburyo yagabanywa noneho buri wese akagira ibyo atwara ku ruhare rwe uretse ngombwa ngo nyumba abantu bananiwe ubwumvikane n'ubwuzuzanye singombwa ko umuntu yihambira aho undi noneho kandi abantu batanasezeranye icyo rero nicyo abunzi basuzuma basanga umutungo bafite ufite na ka gaciro gahwanye n'ibyo bagomba gusuzuma bakabakiranura
aba akagenda amaro kuko nubundi nta ntabwo basezanye ariko nubundi kuko harimo n'icyo dukihoterwa ubundi twe dusanga tumenyere ko nubwo nabari umuco utari mwiza twe dusanga tumenyere ko abagabo aribo bahotera abagore no kujya kugorwa kubakubita ariko noneho biriya biba byanagaragaye ubona umugore none harimo aciraho umwenda umugabo amukubita biriya byo rwose si iby'abari b'u Rwanda bari b'u Rwanda ubundi ni ba mutima w'urugo ni ba nyampinga ni ba mugore bari b'u Rwanda n'urugo ni nabyo tunaho riteka tubashishikariza ko umugore ni mutima w'urugo rero iyo uri mutima w'urugo ugira uko witwara ukagira imyitwarire myiza ni nabyo dushishikariza abadamu bacu guhora iteka ari bamuhora keye bamutakwa suku ba mutima w'urugo icyazana cyose amakimbirane bakakirinda ariko iyo ho bigeze ushaka no gukubita umuntu noneho buriya bavuga ngo hari ibyo wamubonyeho bitagenda inzego zirahari kugira ngo zirenganure abantu bikurikije amategeko umuco wo kwihanira ntabwo wemewe ngira ngo iteka dushikariza abantu ko kwihanira kirazira kikaziririzwa icyifuzo cy'uyu mugabo ngo nuko uyu mugore we babanye n'ubusanzwe yari afite umugabo uba mu majyepfo y'u Rwanda basezeranye mu buryo bw'amategeko akaba yifuza ko yakabaye ahabwa agatanya uyu mugore agasubira ku mugabo w'isezerano nawe agakomeza kwita ku bana babiri babyaranye ngo dore ko n'abana batatu b'uyu mugore yashakanye muri uyu muryango uyu mugabo avuga ko yabarihiye amashuri bityo kijyanye na gatanya no kuba bagabana imitungo ibi byatabikozwe BTN TV mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ndindahiro Valence Papi.